kubabwira indirimbo bagiye gutangira DJ agiye kuducurangira bunda bakobwa babiri babiri bagende cyangwa umwe umwe twariteze mu gishaho hariya umugeni wacu na Marene Liliane baraza inyuma
umugeni wacu agiye kubanza yicara ahangaha tugira icyo tumubwira abari n'abategarugori bateraniye ahangaha bakuru be kuri uyu munsi hari ibyo bamuteguriye ubwo buri wese aragira icyo amubwira abantu badafite ukuntu bicara mu ihangane babiri babiri bajye bahuza intebe kugira ngo uwundi muntu umwe abone uko ajyamo Okay. Mbere ya byose tugiye kubanza nk'uko twaririmbye twiragize Imana n'ubundi tugiye gufata isengesho mu mwanya muto cyane tugiye kubwira umuntu umwe agiye kudusengera Okay. Konfina dusengera twongeye kugushima uwiteka mana ishobora byose tugushimiye kugira neza no kwirinda kwawe tugushimiye ukuntu wabanye natwe aho twaturutse hose mu nzira zose zitandukanye ukaturinda tukaba tugeze ahangaha amahoro izina ryawe rihabwa icyubahiro tukuragije iki gikorwa cya Blood Shower turakwinginze kugira ngo uzubane natwe gahunda zose ziri bube zibe ziri mu biganza byawe uturinde umwanzi satani kirogoya cyose turakirukanye mu izina rya yesu turatabaje ngo roho mutagatifu azabane natwe ayobore kino gikorwa nuko niturangiza amahoro turashima izina ryawe abantu na buri umwe wese uheze ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma kino gikorwa kigenda nabi umwuka wawe wera uze ugute iyi nzu kugira ngo byose bize kugenda neza isengesho turisenze nk'abana b'abantu ni wowe uzi ikidukwiriye ikibura ucyongeremo nuko nidusoza amahoro turashima izina ryawe bana natwe muri byose tukwinginze twinyujije mu izina rya yesu kirisitu umwami wacu urakoze amen karibu abantu bari kuza muraba mwihanganye hano hari intebe mwe mwicaye mu mwanya ahangaha hataraboneka undi mwanya ngo tuziteremo tujye gufata umwanya mutoya tugire icyo tuvuga kuri uyu munsi okay uyu munsi ahangaha hari abari hari abategarugori muraberewe cyane hagati aho mubanze mwiha amashyi mwambaye neza murasa neza murakeye muri abari beza n'abategarugori mbo kuri uyu munsi hari ikintu nateguriye murumuna wanjye ari nawe murumuna wacu mbere y'uko dutangira ibirori nyirizina byaduteranyije ahangaha Blood Shower mbo dusanzwe tuzi ko Blood Shower ni ururimi rw'amahanga ariko dusanzwe tuzi ko ari ugusezera umukobwa ugiye kugira ute buri wese ahangaha arava hano avuze DJ na twese hari indi mikoro kugira ngo bize kutworohera Okay. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ni Blood Shower ya uzamukunda pelage tuje kumusezera afite ubukwe muri uku kwezi tariki 25 niyo mpamvu pelage ubona ababyeyi bari aha abakobwa bari aha basize byinshi kugira ngo baze bagusezere urungano ruri aha ngaha ni kubw'iyo mpamvu nateguye inyigisho abari n'abategarugori bari aha twese biratureba ndibuka dutegura ibi birori hari umwana twigeze kuganira arangije aravuga ngo natwe mudushyire muri groupe y'abantu bakuru ngo kuko urugendo pelage atangiye natwe nibwo dutangiye inzira arimo natwe niyo tuzajyamo kubw'iyo mpamvu ni ukuvuga ngo umwari wese uraha n'umutegarugori wese uraha uyu munsi ni uwo kugira ngo twinjire mu gikorwa nyirizina cyo guherekeza murumuna wacu nk'abantu yaturanye nabo nk'inshuti nk'abavandimwe mu majwi yacu kugira ngo ibi bidusohokamo ahagiye bizamugirira akamaro amena muri hangana twese turi abakristu turakoresha ijambo amena utaryemera aze kwihangana aba agiye mu cyumba nitugera aho tutavuga amena aragaruka bo tugiye gutangira inyigisho ho gakeya muri hangana nateguye inyigisho ni mu bice bikeya kugira ngo duje mu murongo nyirizina buri wese aze kubona icyo tuganiraho bino nakoze n'ibibise
nateguye inyigisho zivuga ngo urugo ni iki urumva pelage izi nyigisho ni wowe zireba buri wese aragira icyo akubwira mu ijwi rye ubwo ni njye bigiye kubanza siko bimeze ni ukuvuga ngo urugo ni iki urugo ni uruhererekane rw'ibiriho byose ibyahise ibizaza ndetse n'ibyo duhanze amaso urugo ni uruhererekane rw'ibyiza ndetse n'ibibi iryo jambo rivuga ngo urugo ni iki muze kwihangana mu ntege amatwi muri urwo rugo dusangamo ibintu byinshi bikubiyemo ari rwo rugo ugiye kubaka hazamo ijambo bita communication twese turabizi communication mu kanya nabuze telefone peraje nawe yari yayisize ibintu muzukuntu ahangaha nabaye uvuga ngo communication ni ikintu cyiza siko bimeze ahangaha se hari utagira telefone murebe buriya nakega ntiyayibonye isomye kandi ntamenya gusoma ntaruzuza n'umwaka ariko iyo ibumye ahita amenya ko hari umuntu uhamagaye siko bimeze ni ukuvuga ngo communication ni ikintu gihuza ibintu byinshi mu rugaga rw'abantu benshi ni ikintu giteranya inshuti ni ikintu gihuza abavandimwe kugira ngo mbabone nakoresheje ikintu cya communication siko bimeze namwe kugira ngo munyitabere communication peraje rero ikintu ahantu ugiye ikintu cya mbere kizakuranga ni communication communication ni ubusabane siko bimeze ni ubusabane bwiza bw'abantu babana umuntu utagira communication nta n'umuntu ujya ugira hamubariza siko bimeze ni ukuvuga ngo uvuye ahangaha iwacu ugiye Indiana usanze uwo wakunze habayeho communication kugira ngo muhure iyo communication ntizabure communication igizwe n'ibintu byinshi ntabwo ukuntu wajyaga waryamaga ugakinga icyumba ati uyu munsi ndasinzira ntagire umuntu nkangura nugera Indiana ntabwo bizongera kubaho uvuga ngo uzajya uryama ukinguye cyangwa wicare umutegereze mpaka atashye avuye mu kazi cyangwa avuye ahandi hantu yagiye bizaba byatewe n'iki n'ikintu cya communication nta mpamvu yo kugira ngo azajye ava Indiana agere wenda Ohio utamuhamagaye cyangwa wataguhamagaye communication ni ikintu kiza mu bashakanye communication iyo ipfuye n'ibindi birapfa siko bimeze nshobora kuva hano nkagenda ahantu nkararayo mu rugo batabizi n'uwo tubana atabizi gusa ibyo bintu ni ibintu byiza ni ibintu bibi ni ukuvuga ngo muri iryo jambo rya communication niho turi bwinjiremo uri uyu munsi icyaduteranije ahangaha tuvuga ngo urukundo ruhuza abantu bakundana bakabana ukemera gusiga so ukemera gusiga nyoko ugafata inzira ukagenda ni urukundo kandi ni ukuri urukundo ruhuza abantu bakundana hano nta muntu udafite n'udafite umutware afite boyfriend niba mbeshye mu mpakanye mwese murasetse ndakeka ariko bimeze udafite umutware afite boyfriend ni ukuvuga ngo ikintu gihuriza umugabo n'umugore ni ikintu kidafatika ni ikintu kitagaragara ni ikintu kitagira isura ni ukuvuga urukundo nta mwambaro rugira urukundo nta bukonje rugira urukundo nta bara rufite urabona hano twambaye umweru icyatsi harimo umukara harimo utubara twinshi dutandukanye ariko mu by'ukuri urukundo waruzana akarutereka aha ntawavuga ngo urukundo rusobanuye iki hari uwamenya uburebere bw'urukundo ni ukuvuga ngo urukundo rugirwa rwiza n'amarangamutima yawe siko bimeze siko bimeze ni ukuvuga ngo urukundo mwana pelage kugira ngo ruzakubere rwiza n'amarangamutima yawe ni ukuvuga ngo iyo abantu bari gukundana hari uturirimbo tujya dushyiramo ukajya udunda ugasinzira ariko iyo ugeze mu rugo birahinduka ni ukuvuga ngo uba utagize izindi nshingano uba ugiye kongera kugira uwo uba we sibyo ni ukuvuga ngo mwe muteraniye hano uva umugore umukobwa imana yaturemeye kurema imana yaturemeye ubuzima siko bimeze umugore niwe ubyara agatwita akonsa akarara agasinziye waravuye iwanyu usinzira amasaha 12 ukayakunkumura wagera ugasinzira abiri nayo ntiyuzure
muruko byumva mu kuvuga ngo ubwo n'ubuzima utangiye hari ubuno abahanzi tujya dukunda kuririmba nk'abantu bakoze ubukwe ukumva wenda nk'umuntu araririmbye ngo ngo akanza mu naririmbe hari ikibazo se kurambana Amen. Nuko uvuga ngo umugore mwiza ujya mumva abantu benshi bakunda kubivuga ngo umugore mwiza umuntu ahabwa n'Uwiteka siko bimeze siko mujya mubyumva ni ukuvuga ngo iyo uri umusore iyo ugiye kurambagiza umukobwa urikumva pelagi iyo uhagurutse umusore ahagurutse iwanyu akaza akaguhitamo akumva amarangamutima yawe ari rwo rwa rukundo ruhuje n'uko ushaka ni ukuvuga ngo abakubonyemo kuba iki kuba umugore mwiza tugiye kumva ijambo ry'Imana dusanga mu migani 31 umutwa 31 umurongo wa 10 nidushaka turakomeza cyangwa nidushaka turarekera afite bibira muri telefone Justin urinjiramo okay muri ako kanya reka mbanze birebe gatoya basomereho gatoya nitubona dufite umwanya turakomeza nitubona umwanya nta uko turi gutanguranwa n'amasaha turaza kurekera hari icyo bitwaye ni ukuvuga ngo imigani mirongo umutwa 31 umurongo ya umutwa 31 umurongo wa 10 ufite umwanya arakomeza haravuga ngo umugore w'umutima azabonwa nande amen muharanire mwese kuba abagore b'imitima kugira ngo dushakishwe muri make siko bimeze ngo umugore w'umutima azabona nande ko asumbije agaciro amasaro meza amen hari amasheni ahenze hari n'amasaro ahenze hari igihe umuntu yambara isheni yambara ukavuga ati ewana iyi sheni ni iyo ariko ni ukuvuga ngo umugore mwiza asumbije agaciro ayo masaro meza ahenze siko bimeze ni ukuvuga ngo bibiliya yabuze ikindi kintu yabigereranya nacyo amasaro ni ikintu gihenze zahabu aba ari ikintu gihenze diyama aba ari ikintu gihenze ni ukuvuga ngo liliane nahadusomere gatoya aho kugira ngo tubyumve imigani 31 umurongo wa 10 yaravuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane rwose Marie Jeanne igiciro amen mucurira rimwe amen wasumbije cyane Marie Jeanne y'agaciro si
yashakanye na ntago ndi kwibuka amazina yabo ariko ayo mateka murayazi ni ukuvuga ngo abakobwa babiri bashatse abasore babiri bageze aho nyirabukwe na sebukwe barasuhuka barahunga bavuye mu gihugu cy'iwabo cyari kirimo inzara bageze iyo bageze kuko abagabo babo ari bo babaciraga inshuro ari nyirabukwe umugabo warapfa ari n'ababakazana be abasore babo barapfa ubwo noneho uwo mubyeyi abona muri icyo gihugu arimo cy'ubusuhuke nta maboko afite ntabwo azashobora kugira icyo akora asaba abakazana be ko bisubirira iwabo bagasubira mu gihugu cy'iwabo noneho wa nyirabukwe agasubira hehe mu gihugu cy'iwabo yari yarahunze ubwo noneho babakazana be bari barapfushije abatware babo bararira cyane barababara baravuga ati mu kinyarwanda cy'ubu baravuga mabukwe ntago twagusiga wenyine ni ukuvuga ngo twavuye mu muryango w'iwacu tuje mu muryango wawe abahungu bawe kuba bapfuye ntacyo ufite cyatuma ubagarura nawe arababwira ati none se bakazana banjye nimudasubira iwanyu ko nanjye ntateze kongera kubyara abandi bahungu ngo babazane babashyire mu rugo murabona muzabaho umuti abakazana baramuramukije basuhuza imitima baramubwira ngo ntabwo bashobora gusubira iwabo peraji ni ukuvuga ngo guhera uyu munsi hari urwego wari urimo hari ubwo ugiye kujya murabura iminsi ibarirwa ku ntoki ndakeka ari 22 kugira ngo uva umunsi uzava utegereze kuzagaruka uzajya ugaruka twagize birthday ugaruke twagize christmas ugaruke uje gutura icyari imana izabigushoboza ugaruke uje kuramukanya ntiwibwire ngo uzava ugarutse kongera kubaho ni ukuvuga ngo uzava ugiye siko bimeze ni ukuvuga ngo abo bakazana bararize bararira cyane bafata nyirabukwe baramukomeza baramubwira ngo nta kintu na kimwe gishobora gutuma dusubira iwacu amena ikambwira ngo ababari bose bari hano buri wese umunsi imana izamuha umutware abategarugori bara buri wese azavuga ati sinshobora kuzasubira iwacu amena hari umudamu hari twabaga muri gurupe y'abantu twakorera imwe ubukwe twajyaga twigiraho hari umudamu umwe waduhaye intuza ubuhamya akimara gukora ubukwe ngo mu bintu yashingira ngo yatahanye yanditse urupapuro rwiza ararwandika mu rurimi rw'ikinyarwanda ashyiraho ngo n'igiswahili arangije aravuga ngo guhereza itariki kugeza igihe nzapfira sinzasohoka muri iki cyumba ngo hazajye n'urutsimbu rukinjiramo igihe nkihumeka umwuka w'abazima amena mujye mureka nitwubake ingo peraje niba uvuye hano ugiye ujye ujyana intego uvuge ati mvuye iwacu urabizi ni wowe mukobwa mama yagiraga wenyine ni wowe wari usigaye urabizi ni wowe twahamagaraga urabizi usize abasaza bawe bakiri bato urabizi mama nta wundi mukobwa azongera kwifashisha ni ukuvuga ngo uvaha uzagende uvuze ati ndagiye ngiye kubaka urwanjye pointre sinshobora kuzagaruka amena umunsi nagarutse bizaba umuvumo n'umuruho ku mutwe wanjye amena ni ukuvuga ngo mu by'ukuri muraza kwihangana ntabwo menyereye kujya muri brad shawa ngo nsanga abantu bigishije nibwo nabibona mwihangane nibwo nabibona ariko se wayi tutabikora umuntu akora ubukwe ngo nyagasani imana uzabaha urugo rwiza wayi twebwe tuje kumukorera brad shawa kumusezera kumwereka ko uyu agiye kubera iki twebwe tutamwigisha ijambo riri muri bibiliya tumubwire ikimujyanye noneho ngo tumubwire n'amarangamutima turi ku mutima siko bimeze ni ukuvuga ngo icyo ugomba kumenya uzava ahangaha ugiye tuzagusiga tugusize ni ukuvuga ngo ubungubu hari icyiciro wavuyemo hari n'icyo wagiyemo siko bimeze se iyi minsi twayibaze ubu hari icyiciro wagezemo ubwo noneho uwo mugore arongera yandika no mu rurimi rw'igiswahili ngo sitatoka umu muri kubyumva sitatoka umu sinshobora kuzavuma amena ni ukuvuga ngo ugomba kwisuzuma ukireba ukimenya ukavuga ati niba hari na kamere nagiraga umunsi uzahaguruka ahangaha uzasiga uzirikiye kuri kiriya gikondo cy'uburiri bwawe
niba hari n'uburakari bagiraga umunsi wavuye ahangaho uzasigaubizirikiye ku gikondo cy'uburiri bwawe kugeza igihe tuzahindura igitanda tugahindura matera tugahindura itapi bikagenda muri uwo mwanda amen ni ukuvuga ngo murihangana buri wese ndaguha umwanya avuge ntabwo numvaga biraca tuzigumane ndababwiza ukuri pe ngiye nani y'umunsi hari igihe avuze ngo nzagenda umva n'ibindi hari igihe cyavuga si ubwo nawe ugiye kugushaka umugabo basi akajya yishakira nk'ingumira yo gusa ariko ni ukuvuga ngo nawe igihe kirageze agiye kugenda ni ukuvuga ngo icyo musabira kuri uyu munsi icyo mwifuriza kuri uyu munsi ni ukugira ngo akomeze urugendo mfite byinshi navuga kuri uyu munsi nabyanditse ariko ndi kubona amasaha ari bube make bitewe n'igihe ukuntu kimeze nari nabiteguye ariko ni ukuvuga ngo urugero naguhaye rw'abo bagore niba nari nkivugaho uzagendere bari muri rusi uzasome rusi yose umunsi uzaba uruhutse utegereje kujya mu kazi uzasome rusi yose uzabwira uko wigiraga kuri basaza bawe ubisigaha uko wajya gufata inzira ukagenda ukirirwayo muzehe agataha yamara gutaha ni urugero agasanga utarahisha waragize uko mbwira ati mama nagize akazi kenshi nagiye aha ni ukuvuga ngo ubisigaha iyo umugore agiye kuva mu rugo akaba si ko ari bumara amasaha menshi asiga agize ute iyo umugore agiye kuva mu rugo nk'ubu mwaje hano uzi ko uri bumara umwanya muremure uzi ko umutwara umusize mu rugo cyangwa uzi ko ari gutaha imbere yawe usiga ugize ute uzi gutunganyije byose amena ntabishubije ni ukuvuga ngo ibyo asiga atunganyije byose mu rugo hakubiyemo byinshi murukumva hakubiyemo guteka agasiga bihishije iyo uri kubona biri gupfaho aleluya imana yatugiriye neza dufite amafirigo iyo uri kubona ari isosi iri bupfe uyishyize hejuru urayifata ukayishyira mu gisorori ukayitunganya ukayishyira muri firigo iyo uzi ko atari butinde uramutegereza akaza mugasangira iyo ubyutse mbere ye cyangwa ubyutse nyuma ye usiga utunganyije icyumba muryamamo umufurira amasogisi umufurira imyenda iyo bibaye ngombwa utera ipasi ukayizinga reka mbabwire ni ukuvuga ngo aba yaraguhisemo nk'uko rya jambo ry'imana mu migani ryabivuze murukumva nk'uko rya jambo ry'imana mu migani ryabivuze umugore mwiza asumbije ibuye ry'agaciro iki abisumbije agaciro siko bimeze ni ukuvuga ngo ubungubu benja yarakifurira mucunguzi yarakifurira aba bose bari bakifurira ubungubu umuntu tumufurira umuntu wafurira ni haruvine ariko ni ukuvuga nk'umunsi wavuye aha uzongeraho undi uzajya ufurira umutware wawe umuzingire umenya aho iri maze rero nabo niyo batubonye ni sengeri niyo ngera kumenya aho ibiri n'amasogisi niba utayazinze kwambara ibihushanwa ntabwo byamutera ubwoba kuko zose aba ari iki inshingano zawe ni ukuvuga ugomba kumenya amasogisi haba ukayafura ukayazinga kugira ngo atazambara ibihushanwa ni uko rero maze twigereye mu gihugu cy'iterambere ubu umugabo arakora n'umugore agakora siko bimeze hari igihe mukora shifuti zimwe hari igihe mugereye mu rugo rimwe akagutanga mu buriri wowe ukagerayo hashize amasaha nk'abiri cyangwa atatu atari uko nawe kuryama ubyanze ahubwo ari uko ari ukugira ngo ubanze utunganye imirimo yakugenewe nk'umugore amena ntuyihereze uruhande rumwe nawe ugiye gendehe ujye kuryama siko bimeze ntabwo ndi burambirane mwihangane ni ukuvuga ngo ugomba kugenda utwaye ubugwaneza ubugwaneza mu rugo rwawe ubugwaneza ni ikintu gikubiyemo ibintu byinshi si nk'uko ubyumva we ubugwaneza ubugwaneza ni umwambaro udasaza ubugwaneza si ubukwe azabukubonamo muramu wawe azabukubonamo umuturanyi azabukubonamo umuntu urahuri wawe azabukubonamo umuntu mukorana azabukubonamo ubugwaneza ntibwihishire ushobora kugenda utagwa neza ukihisha mu minsi iri imbere ukajya ukwepakwepa uwo mwashakanye ukajya ukwepakwepa boyfriend kaci wari uri hano ugahita umubwira ati ni danitawuni wavuyeyo ujya kwa gikundiro ugahita umubwira ngo ni kwa konfi kandi uri kwa gikundiro ni ukuvuga ngo ubugwaneza bukubiyemo ibintu byinshi bukubiyemo kugenda wumva ko ubufite ubugwaneza ntibusaza ntibwihishira ubwo bwihishira se abagore hari ibintu byinshi
turangirana siko bimeze abagore hari ibintu byinshi turangirana konfigire abubu hamwe ati ko iyo bubu ndayishaka mu kindi kirori nzayambare wayigurire ariko konfuge muri we ntabwo ashobora kugira ute kunyiha siko bimeze ubugwaneza bwe ntabwo yabumva ni ikintu utatira siko bimeze ni ukuvuga ngo ubugwaneza ntabwo busaza ubugwaneza ntabwo bwihishira ubugwaneza buhora ari ubugwaneza ni ukuvuga ngo ikindi kintu ugomba kuva hano uzinze ugomba gutwara amahoro ukimenyereza kwiha amahoro y'umutima siko bimeze amahoro ukayiha ugatuza ukiha amahoro ni ukuvuga ngo ikindi ugomba kumenya ugomba gutwara ubusabane aho ugiye mu mujyi ugiye guturamo aho ubana nawe umuryango ugiye gushakamo ni ukuvuga ngo ugomba kujyana ubusabane ukajya usabana na buri wese umugufi umuremure ntugire uwo wishisha muri make ni ukuvuga ngo abagore dufite ubuzima nk'uko nabashije kubibabwira impamvu mbivuze murabona iyo umugore aba nabi ari cuyi nk'uko tujya tubivuga murabizi abantu wenda ubungubu twagiriye ubuntu tuza mu mazu akingwa buri wese yimenya nta n'ugitiribasa nta n'ugisaba umuntu nta n'ugisaba amazi umva nta n'ugiye gukura ibijumba mu murima wundi atega ibyanjye ntibirera cyangwa mu murima nikure reka nyarukire mu wawe hafi ni ukuvuga ngo ubungubu ni ukujya mu kazi tukaza uwo wasuye ni ukubiteguriye utamuteguje ntumubona ni ukuvuga ngo rero ukuntu bimeze iyo ufashe umwanya tukumvikana ugafata umwanya wo kuvuga ngo njyewe ubwanjye ngiye kumenya uwo ndi we menye n'icyo ndi cyo mu gihe ndicyo ni ukuvuga ngo ubuzakimenya siko bimeze ni ukuvuga ngo ikindi kintu kugira ngo umuntu ukunda kubabaza akubwira ijambo birababaza siko bimeze siko bimeze umva niba utanyikiriza nagira ngo muri gusinzira nihangane abantu bari kunama muri kamera barajyamo nabi bunamuntu siko bimeze ni ukuvuga ngo ijambo ribi ntabwo risaza hari ijambo ushobora kumbwira haryakira ariko hari ijambo utabwira umuntu mwashakanye ko ushobora kumubabaza ikamushengura umutima bikomeye siko bimeze ijambo ribiri riraryana ushobora kumbwira ijambo uri inshuti oke nkabifata byo mu gitondo tugahura tugasabana ariko umuntu muzabana umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu ntibishoboka ijambo ribiri riraryana ribabaza umutima rigera ku ndiba y'umutima cyane cyane iyo uribyiwe n'ukunda siko bimeze ibyo uzabyirinde mu rugo rwawe ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi abadamu bakora by'amakosa ugomba kubyirinda umutware wawe kuvuga ukamuvugiramo yaba ari kuri telefone ari kuvuga ibintu ukarimo kwivugamo gutya ni ukuvuga ngo iyo ni kamera y'abadamu abadamu barabikunda siko bimeze abakobwa nabo barabikunda iyo usohokanye na boyfriend agiye kwitaba undi muntu wiruka guhendereza ngo urebe uwo ari kwitaba uwo ari we ndabeshye se hari ubwo mbeshye ntabwo mbeshye nibyo ni ukuvuga ngo ujye uhengerezwa amaso ari kwitaba andi ibyo bintu ni ukubisiga ugafata telefone y'uwo mubana ukagenda ku cucu ukajya kuyitiripoti ibikituza iha amahoro y'umutima wumve ko imana ariyo yubaka urugo siko bimeze numara gutuza byose uzabigera ni ukuvuga ngo ikindi nicyo nari ndi kuvuga kutavuga umuvugiramo ni ukuvuga ngo ikindi kintu umudamu hari ijambo njya numva abantu bakuru bavuga n'indi ivuga nabi mu nkosore ngo umugore w'umunyabwenge yiyubakira urugo ngo ariko uw'igipfapfa agira ute n'abakobwa hariya baransubije mutabeshyera ababyeyi gusa n'abari bari hariya bose bahise bansubiza ni ukuvuga ngo umugore w'umunyabwenge yiyubakira urugo uw'igipfapfa akagira ute akarusenya kuvuga ngo abagabo imana yaduhaye ni abana beza pe ni abana beza iyo umubwije ukuri yabifata nk'ukuri niyo umubeshye kugira ngo we azafate cya kinyoma nk'ukuri ko yakubeshye ni ibintu bibagora ariko twebwe umva uracunga buri kantu mu minsi ibiri cyangwa umunsi umwe ushobora kuba wamugwase tayari siko bimeze ariko twebwe abantu b'abadamu ushobora kwihisha mu cyaha
imyaka ibiri umwaka ukarangira uwo mubana atarabimenya iyo atari umuntu winjira mu mana ngo igerageze kumuhishurira n'uwo abana nawo wari we igihe kikaba kirekire ariko abadamu hehehe na parufe umenya ko yaje yayihinduye umva bacunga kubi siko bimeze kandi iyo ni kamere yawe ikindi nari nshaka kukubwira pelage umva ntuzaba uwa mbere mu buzima gushora intonganya mu rugo rwawe intonganya ni ikintu kibi siko bimeze ibaze nk'ubu ngubu ahandi umumama ndubatse mfite umugabo umwe n'umwana umwe mugasanga uje kudusura muradutunguye mugasanga kandi ijwi ryanjye umva ntibati ryarikuraho siko bimeze ntabwo ari byiza gukorora intonganya mu rugo rwawe mvuga ngo umugore mwiza nugarura amahoro mu rugo rwawe umugore mwiza nurema ikirere cyiza mu rugo rwawe ni ukuvuga ngo urugo rwawe ntiruzahora ari natirere siko bimeze ntiruzahora ari natirere uzajya ugerageza ushyiremo na artificielle amahoro yagarure ubugwaneza uzaba uwa mbere gugurura intonganya mu rugo rwawe siko bimeze ntibizakubeho niba akubwiye ati iki kintu sinshaka ntabwo mbishaka uzaba uvuga okay nta kibazo reka turuhuke turyame nta kibazo abadamu iyo byakubaye kugura ibitotsi nta gusinzira kandi uwo mubana akagisinzira byaba na ngombwa iyo agona akagona siko bimeze ariko wowe ntabwo ubona ibitotsi pe birabibaza impamvu ariko ni ukuvuga ngo icyo gihe aribyo jambo rizakubaho kugira ngo uzakurure intonganya uzamukane nawe wowe uzace bugufi utuze undi munsi uzakurikiraho cyangwa undi uzakurikiraho cya kintu nimuzabura kukivugaho nimukivuga uzagira icyo ugarura muri wowe siko bimeze simwigeze kumva abantu bigeze gupfa harya ni imbeba harya ni imbeba nabashaka mukambire neza ni umugore n'umugabo bapfuye imbeba ngo umwe inyuze ngo inyuma ya firigo ateke indi inyuze imbere indi inyuza bwahibaza none se mu by'ukuri iyo umugore acika akamubwira ati otis ko nanjye nayibonye yaciye imbere ya firigo yari kumutwara iki ni ukuvuga ngo jya uba uwa mbere kugarura amahoro siko bimeze amahoro mu rugo rwawe siko bimeze jya uba uwa mbere kugarura amahoro ntiyakwigarura wakikiriza abagabo batinda kwemera pe mama mujyi bitubwireho ubundi ntabwo umugabo ashobora kwemera ko yatsinzwe igihe cyose umugabo ashaka guhora atsinda murabyumvishe nta na rimwe ushobora kukwemera ko yatsinze ababyemera ntibake siko bimeze ababyemera ntibake ni ukuvuga ngo hari ikindi kintu abantu bajya bakunda kuvuga cyangwa wenda natwe tuvuga hari ikintu hariya hari n'ebeshere banjye hari ikintu ndacyita gushyira reka nkite ngo bavuga ngo ni burya ni body language kuvuga utavuze wowe ubwawe ukavuga nta jwi usohoye ok bahisemo ngo ugahigire ni ukuvuga ngo kera tukiri abakobwa ubungubu ushaka umwagiri w'ubuntu ufite amataci urandika ariko hari abakobwa mu minsi ya mbere nta matelefone twagiraga hari igihe iyo mwandikiraga cyangwa yagukunze muri turonkome muri turonkome cyangwa mukiri guhera sekeme primere kuzamura yandikaga agapapuro keza nk'aka nanditse akagashishimura yarangiza agacunga mutashye kuko nta telefone ngo murahura muvugane akakukuzanira iyo ari umusore wa mefiye twabyitaga ku mefiye abakobwa rero imana yaduhaye indoro nziza abadamu imana yaduhaye indoro nziza yaduhumva uramusuzugura ukamurebera ukamukuba na zero akicuza n'icyatumye aza kukugira gute ni ukuvuga ngo reka mbabwize ukuri abakobwa bakiri hano murabimfashamo hari undi buhamagare akagira icyo atubwiraho iyo umuntu utamukunda akaza kukubwira ibimurimo by'amarangamutima ye utamwishimiye iyo ari umusore uje kukurambagiza utabishaka umva uramumefiya umukuba na zero umva
nimubwira ngo uramusuzugura ubyumve icyo gihe hari giye wafataga rwa rupapuro rwa rwandiko yakwandika cyo kimara kora kwa ro rwandiko ugahita ufatwanya ngo pam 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 kamubwe ukagitucaho ukagenda urumva mu byukuri icyo gihe cyari mu gihe cyake ubu ngubu ho mwifitiye amatelefone n'ukwandika rimwe na rimwe ugahita ubisiba cyangwa ugahita umuboroka urumva ari ibintu bitoroshye si ibintu byoroshye mwikirize ni ibintu byoroshye ngiye kutomboza umuntu umwe agira ikintu atubwira w'umwari uri hano foda naza atubwira aratubwira ni ukuvuga ngo ikintu bita body language kuvuga utavuze nk'abantu babari cyo guhigima kuba wasuzuguye ikintu nyine umuntu yaba avuze wakumva udashaka kuvuga nyine ukavugira mu matamu ugafite numva ariko bisobanuye murakoze noneho rero hari igihe niba uzi ko yari yamenyereye ko ajya ataha agasanga watetse wahishije yarangiza agasanga ntiwatetse uracyaryamye yakuba se wabaye ubuzima kutabyutse muteke cyangwa ukanamushindira mu gaceceka mu by'ukuri icyo gihe uvuze utavuze siko bimeze hari n'ikintu kibi siko bimeze n'iminota 21 22 uraburangije murakoze cyane kuri uyu munsi wa Bradshaw wa Pelagie ikintu namubwira byinshi bazabivuze ariko ikintu ngira ngo nongereho kubaka urugo ntabwo bivuze ngo already rurubakitse simuzi kubaka mwese ijambo kubaka murabizi icyo bivuze urwo ngo iyo ugiye kubaka uhera hasi ukazamuka ufashe urugero rw'inzu mpaka yuzuye n'urugo rero nuko ntabwo ugiye mu rwuzuye ugiye kurwubaka bivuze ngo ugiye gutangira kurwubakana n'umugabo wawe mutangirire azi kuri zeru kugeza rwuzuye nibwo ngo kugira ngo ruzabe urugo rwuzuye ufate urugero ugiye kubaka inzu ukayubaka ukubakisha materiyali ziri feke cyangwa se tuvuga ugiye kubaka nyakatsi n'udakubaka etaje abazabona izo nzu zombi bazabona zitandukanye bazabona ko wawundi yashyizemo efuro hari ibintu byinshi yakoze kugira ngo inzu ye iba ihagaze neza yemye ni ukuvuga ngo n'urugo rero ni uko nguko ingo nyinshi ziratandukanye ntabwo ingo zose ari urugo rushya ari ijuru rishya rito ni ukuvuga ngo niyo nkuko urigira ijuru niba ugeze mu rugo rwawe rero kora ibishoboka byose urwubake rukomere ibintu byinshi wakoresha kugira ngo wubake urugo rwawe ni ukubaha umugabo kumenya ukuntu ibintu byinshi wakora mu rugo kugira ngo rugende neza ntabwo ugiye mu rugo rwuzuye ni uba ugiye kurwubakaho n'umugabo wawe nta bandi bantu bazaba ku ruhande barurwubakire ni babiri gusa bitandukanye no kubaka inzu kubaka inzu uzashaka abantu benshi bayubake ariko urugo ni abantu babiri gusa iyo hajemo wa gatatu biba byapfuye ni ukuvuga ngo niwumve ibindi biturutse ku ruhande hirya no hino ntabwo uzaba uri kubaka uzaba uri gusenya abantu babiri gusa ni bo bubaka urugo murakoze cyane uzagira urugo rwiza ni byiza murakoze cyane ku mfiya amashari kacikaci ukurikiyeho urajya ukomeza aho ngaho utangiye n'iminota 23 nyine uraburangije ba vuba nanjye kuri murumuna wanjye Pelagie cya mbere mbere na mbere icyo duteranyije aha ngaha twaje muri Bradshaw yawe turagukunda nk'abavandimwe ngo ikintu nakwifuriza nifurije urugo rwiza ruzaba urugo rw'amahoro ruzaba urugo rukomeye ruzaba urugo rwifuzwa na buri wese ariko kugira ngo rwifuzwe na buri wese uzabigiramo uruhare nifurije kuzajya ucisha bugufi aho bigoramye nubwo amakosa yaba afite umutware wowe uzajya ucisha bugufi uyishyireho kugira ngo amahoro aboneke mu rugo muri ibyo byose nkwifurije no kuzabyara nk'umukobwa uzabahereze umuco bazagende umwana ubundi akurikiza imico ya mama we cyane cyane ngo nanjye ibyo bintu nibyo nkwifurije baza kubonereho urugero rwiza buri kintu cyose kizagende neza mu rugo rwawe imana izaguha umugisha emeye urakoze cyane tugiye gukurikiraho ukurikiyeho umunota ngiye kujya nanga amasegonda umunota uri kuba muremure mukawurenza amasegonda nanjye icyo nakwifuriza ni urugo rwiza kandi n'ikizaba cyose
bikindi cyose yakibaye ntago abantu dushobora kubiyambaza ariko ntago ntago bashobora kuhaba ariko Imana nihora muri byose kandi uzahore wishimye niyo nseko zayigumane amen twagiye ukurikiyeho mbere na mbere ndakwifuriza urugo rwiza ntabwo rwose isa kandi Imana izaguhe abahungu n'abakobwa uzagira urugo rugendwa uzagira umunezero n'ibyishimo kandi ugira amasengesho menshi muri wowe usengera urugo rwawe n'urugo rugendwa murakoze amen ukurikiyeho murakoze Pelagia icyo nakubwira uzirinde ishyari amen ukunde buri umwe wese hari igihe umugabo wawe uzabona ndakunda bashiki be akunda mama we amufite papa we ariko ntukabagereranye nawe afite urukundo agukunda afite n'urukundo akunda bene nyina cyangwa mama wawe hari icyo azabakorera icyo azabakorera ntikagukunura uzabyishimira urinde ishyari ukunde umuryango wa famiye y'umugabo wawe ukunde umuryango inshuti ze bose ujye ubakunda uzagira urugo rwiza amen thank you ukurikiye aho wahaguruka nkeka byinshi bagerageje kubivuga ariko hari ikintu kimwe icyo uza atakubwiyeho kandi ni icy'ingenzi kuri buri umwe wese mu rugo rwe ndagira ngo mubwire nyiransha uzaharanire isuku mu nzu yawe haba kuri wowe ku mubiri wawe ku mugabo wawe ndetse n'abana bawe nubagira isuku umugabo uwo ari we wese akunda isuku nugira isuku ukagira isuku ku bwawe ukagira isuku mu biryo wateguye uzaba ufite urugo rwiza rwongerwaho biriya byose bakubwiye ndakwifuriza urugo ruhire uzabyare nk'ubwo nakobwa kandi ntuzadusebye uvuye muri Lancaster nta makuru mabi tugufiteho ngo ejo bundi ugere muri Indiana bajye baduhamagara batubwire ati mwaduhaye umukobwa umeze gutya na gutya ntabyo twari tukuziho uzakomeze uduhagararire neza muri state ya Indiana amen amen amashyi ukurikiyeho ngongeye kwirirwa nanjye nyiracani nk'aho ari mukuru wanjye ariko icyo namwifuriza nifurije kuzagira urugo rwiza kandi azabyare nk'ubu nakobwa murakoze ukurikiyeho mashema mwiriwe Pelagie nanjye nkeneye kukwibutsa ko ahantu ugiye n'ahandi hantu ugiye uteye intambwe mu by'ukuri ikintu nabanza kukwibutsa cya mbere uzubahe umugabo wawe ikindi wubahe umubyeyi w'umugabo wawe mamawe wawe na papa we uzawubahe mbese umuryango ugiyemo wose uzawubahe kandi ikindi twifurije kubyara ubu nakobwa nushake uzabyare n'impanga murakoze nanjye nyiransha ni mukuru wanjye ndamukunda cyane ndamwifuriza kuzagira urugo rwiza kandi uzabyare ngo nakobwa urugo rwawe ruzagendwe na benshi kandi ruzahure n'imana murakoze nanjye nyiransha ni mukuru wanjye ndamukunda kandi nawe arabizi ndetse icyo namwifuriza ni urugo rwiza kandi azabyare naho ubu nakobwa azahorane n'ibyishimo by'iteka ryose inshuti yanjye cyane icyo mwifurije ni urugo ruhire ni mukuru wanjye naramutanzemo hari icyo murusha icyo mwifurije bubahane n'umugabo wiwe kumvikana igice cya mbere mu rugo kandi murakoze nanjye ndabashije mwese nyirakira ni mukuru wanjye mbese byose mwabivuze mvuze navuga byinshi ariko ikiruta byose ni ugusenga ahari imana
Isezerano yagiye kugirana n'umugabo we ni ikintu gikomeye cyane, urabona ko natwe tugitegereje ni ibintu bikomeye cyane, ibyaka igikuba itandatu, ariko kubaka urugo ntabwo ari ugukina. Icyo nakubwira, uzubaho umugabo wawe, ujye usenga iyo urugo harimo Imana, nta kintu wahura ufite Imana kandi uyizi kandi mbikuziho. So icya gatatu nakubwira ni ukubaha abagusanga, ukubaha umuryango ugiye gushakamo, iyo ububaha rwose nta kintu wabura, baragukunda. Ikindi nakubwira nk'uko Hoza yabigarutseho, ubundi umugore mwiza yubakwa urugo rwe, naho umupfapfa ararwisenya. So niba umugabo wawe ndakubwiye nabi, ntukahite wihutira guhamagara ngo Hoza aho byagenze gutya gutya ngo yanutse ngo none si tugushaka aha, uzagaruka dusura ngo Hoza kubwiye dushaka ko uba ku rugo rugakomera, nibyo natwe bizaduhesha kuba turi proud. Reba amasaha y'abantu bagiye bica ibintu byose, ubukwe tuzakubita tugende amasaha menshi, turagira ngo uzagende wubake rukomere, abantu bose bajya bavuga ati wow, icyaha nkagira rero urugo rwa Pelagie. So uzagende umenye ubwenge, usenga Imana, kandi tukwifurije kubyara abahungu na kobwa. Mwaba mwese. Icya mbere ndi buvuge, ndashimira Nyiranca yatubereye urugero rwiza na mukuru wacu. So ndakubwira ngo uzagire ubuke bwiza, ikindi uzagire urugo rwiza, uzabyara abahungu na kobwa, tuzagukumbura kandi tuzagusura. Ndimurumuna wacu turagukunda, kuba ku rugo ntabwo byoroshye, uzajye wihangana uzisenga, kandi uzagire kubitabanga kiruko. Nyiranca nanjye ni mukuru wanjye, ndumva ibyinshi wabivuze, ariko icyo namwifuriza mu rugo rwiza kandi zizamugumbura. Mwiriwe neza Miss P, nk'uko ubizi ko nkakura Miss P, twabanye neza urabizi, ariko bose bavuze byinshi, nta kintu ndi burenzeho n'abavuga ibirenze gusa icyo navuga, uzigirire ibanga kuko iyo ikintu cyose kigiye kugira igisohora hanze, waguri guhabana impamvu byo kuvuga, ariko wigiriye ibanga cya mbere, ukagira communication n'uwo mwashakanye, ibyo bizaguha kuba ku rugo neza. Ikindi ndabizi uzagira abajyanama benshi, abacamanza, buri wese akubwira ibi ubikora nabi, bikora neza, ndakakubwira kora ibi, ariko icya mbere uzakurikize indangamutima zawe, kandi ugerageze no kumvikana n'uwo muri kumwe. Murakoze cyane. Mwiriwe Kraje, namuvuga ngo ni kamura mu kazi banjye, mbese niba abantu banyakiriye nkigeza. Icyo nakwifuriza, nakwifuriza urugo rwiza, abana beza, kuko mubashe nyoko nabo bakazakubaha. Ikindi twakubwira ni urukundo, kuko urukundo rukubiba byose. Nugerageza gushaka urukundo, ni urukundo wo mu bana, ugakunda umuryango we, noti kumva amagambo y'uruhande, kuko ndabizi ni rwo rugendo rutangiye, ko natwe turubamo. Tazatekereza ngo uko Hoza yubatse ni kugiye kubaka, igihe byahinduka ntabwo wenda bikaba byiza ku nkuta. Icyo tukwifurije ni ukwihangana, usabye ariko mvuna ahubwo. Amaraho ya Pelagie, turakwifuriza ishya n'ihirwe mu rugo rwawe.
umugisha uva ku Mana kandi uzayiteho uzace bugufi buri kimwe cyose kiragize Imana muri byose kandi komeza wawe nawe Amen. Uramubabarira simpaguruka ya ok byinshi babivuze ariko hari icyo nibagiye kuvuga peraji umuntu wanjye ngira nkubwire yuko urugo ugiye gushinga ntabwo ugiye muri kampani ya so umugabo wawe ugiye gushaka aho yabaga yaryaga bamwambikaga nta kintu yaburaga kandi nawe aho uvuye waryaga wambaraga ukisiga byose ukabibona icyo yaburaga ni ikintu kimwe mwese mwacyumva ikintu uri kubura ntabwo mwakiguze inshingano yawe rero nk'umudamu mu cyumba cyawe mu cyumba ubwo nyine nawe urabyumva mugabo ntazagushaka ngo akubure icyo ni icya mbere kandi ikindi cya kabiri nagira ngo mvuge icya mbere ni ukwizerana mu kwizerana ntuzakora imirimo myinshi cyangwa ibyo muri kampani nturangize umugongo umugabo wawe ngo urananiwe ugomba gukora ugasiga imbaraga za nyuma nyine zo mu cyumba nawe urabyumva umugabo muri makeya bambabarira abagabo bari hano ariko umugabo ni nk'umwana n'umutetesha mu cyumba nibanga azarimena atari yakubwiye ari ku kazi icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri nimba uzi yuko ugiye kujya muri iriya nzu ukamenyereza umugabo kuba avuye ku kazi ukamwambura ikote ukamwambura inkweto naza n'umukorere azakeka yuko hari ikindi kintu wakoze cyangwa cyahindutse ubwo rero ubyo ugiye kumumenyereza ubwo umenye yuko ugomba kubigenda gutyo nyine nimba hari n'igihindutse tuvuge ndahari urasamye imbaraga zibaye nkeya azakita andastandi kuko iyo umuntu atwite ibintu birahinduka ubwo rero tukwifurije urugo ruhire kandi uzabyara ihungu na kobwa ikindi kintu gikomeye umuma muri hariya yavuze umugabo wawe nagukosereza ntagire ikintu uzabwira umuryango wawe ati kubera iki impamvu uvuga niyi ni uko urukundo bamufitiye uzatuma rugabanuka ikindi kintu ni uko icyizere bamugirira kizagabanuka kubera urukundo bagukunda bazatabwira ati umwana wacu bari kumwonona umwana wacu ari kuruha gutyo aho ko nagukosereza ukabona kwihangana birakuraniye kugerageza nyine ibibazo urabanza ukabikemura byananirana uhamagara yenda hari umuryango w'iwabo ugakemura kuko baba bamuzi umwana wabo bashobora kuvuga ati sokosa turi muziho bakaba bagufasha muri byose ariko uzabanze wihangane ntuzihutire kwasasa kugira ngo uzarinde kwisenyera murakoze Grazia wacu dukunda umukobwa mwiza nkuko bamutoranyije uri mwiza rwose kubw'ibyo rero bavuze byinshi kandi bakubwiyemo byinshi ariko ntagutera ubwoba ko mama wawe se basaza ko twese tururimo ko nta muntu nawe nabona wanze gushaka ngo kubera urugo ruryana aho umura ntiruryana ahubwo biterwa n'uko wabwiye ubwo rero plagia urugo nanjye ndumva maze imyaka maze imyaka cumi n'itandatu ariko ndakubwiza ukuri ninjiyemo niga na n'ubu nabuze teresifika muyo myaka cumi n'itandatu abandi bana batangira nesari akajya mu wa kabiri akagenda akarangiza uwa cumi n'abiri ugafata university ukabona digiri yo muri university ariko urwo nkubwire rwo urarutangira ukazarinda ujya mu isanduku nibwo ahari bashobora kuvuga ati uriya mukecuru niyigende yabanaga neza n'umusaza we icyo kintu iyo bakivuze burya teresifika niho buyibonye ariko iyo wagiyemo bavuga ati kiriya kikecuru abuzukuru ntiwajya mu nzu ngo aguhe n'ikivuba uriya mukecuru ashyira amahwa impande y'umurima ibyo wajya kubyumva muri afurika kugira ngo abana badakandagira mu mutwe
ibyo rero pelagia ntabwo twabikwifuriza ugende umutima ukeye ugende usanga undi mwana kuko bakubwiye ati yaryaga yanywaga yari afite umubyibuho namubonye durangana rye ntuzagende dusange reka aha hantu hose ameze nka yasamake bamazeho umuhore nawe ntugende ngo wishyiremo imitima mibi usange reka hari ibere habaye gutya ahubwo genda utete mutetane wumvire ugendane nawe buke byose icyambere ujye wibuka Imana byose agaseke kose ikintu cyakubabaza ujye ugitura Imana upfukame uyisabe izagusubiza ikindi nakwibutsaho dukunda kwihagara abadamu tujya tumenya ko dukosa tujya tugira amafuti menshi ahubwo kandi tukanarusha abagabo kugira umujinya ujye umenya nimba akubwira ati nyamara sheri wahoshereje ntuzaze hano ngo umubwire ngo ndagusabye imbabazi z'ibyambabazi nizo kubeshya ujye ugenda mu cyumba n'ubundi kindi bayawe hahandi muhurira handi munyogereza umusabe imbabazi nawe azabibona ku cyansaba imbabazi nawe n'umubwira ati sheri nyamara wamushereje ariko mu cyumba atari hahandi muri bagenzi be bihagiye binywera agacupa umubwire ngo iki kigabo ngo mubona hano ariko umubwiye ati sheri unamuhungura gutya waha ahantu nyamara ntabwo umubwira ngo yakosheje uzamenya nawe kuzamutwara aza gusaba imbabazi mugendemo kigabo mwese murinde nawe umuhanduka ikamba ikintu nyine nk'uko iyo muntu yabivuze watunganyije burya hase mu cyumba ibintu byose usanga bimeze neza ariko buryo rugo nubwo muri kuvuga isuku yese isuku tugira isuku eh tuzi guteka tuzi kurya se wari uzi ko na resitora zizi guteka ibiryo byiza kurusha ibyo uzateka ariko nyine hahantu yo hapfuye byose n'abana baturukayo baturukayo bameze gute bapfuye nta bwonko kubera yuko aravuga ngo nyoko yamfashe nabi akakidondoza umutwe noneho akagenda kwa nyiranshuti nyiranshuti akamwakira neza yahagera ntamenya ko cyacyana cyicaye hariya kuko avuye kwa nyiranshuti bamwitayeho noneho nawe ukavuga ngo kampanyi iri hariya yanyiciye umugabo hoya nta murimo w'icyo wafashe nyine neza hahantu wabikoze neza ahubwo ajya ku kazi afite imbaraga ujye wibuka nyine kuko akubwiye ati gukora kampanyi ariko ayo ma overtime mujye mumenya ko hari na overtime yindi tugomba gukora twandikiwe kandi tagomba kuvwa n'ikindi mwakwibutsa nagukosora yenda hano muri Amerika bavuze ngo ni 50-50 iyo 50-50 yatujyana tuvuna umugongo iratumara hari igihe nigeze gufata ikintu ni papa Joye wankururiye kiriya ko ntagishobora nk'umugore ngo bababwiye ngo 50-50 wabyumvishe so ariko hari ahantu udashobora kuvuga ngo uri 50-50 dukenera abagabo kugira ngo badusunike mu kagongo iyo uvuye kwibaruka ushaka wa wundi ngo mubari we mu bana akwakire agukandakande akunogereze noneho na ukomeze utere imbere n'ibyo byose rero bizagendana nuko uzamwubaha nawe akakubaha kandi cyambere uzibuka impanuro ya mama wawe mwizo zose twaguhaye ariko uzajya n'impanuro ya mama wawe ntuzamusebya nk'igihe tukwifurije ahubwo nakobwa mu rugo rwawe uzubahishe papa wawe ntuzarebe ngo twebwe ariko uzibuke mama wawe na papa wawe bakwibarutse bakaba bakugejeje aya masaha ntuzabakoze isoni uko wowe wambaye gutya twakwambariye ubu tuhicaye kubera papa wawe na mama wawe bakwibarutse bifashe neza bakaba bakuhaye ikinyabupfura gikomeye ntuzatereswe agahinda nta muntu ugira agahinda twebwe uko tureba twumvishe wakoze amavuti turavuga tukavuga kuri WhatsApp kuri group tukongera tukohererezanya ariko papa wawe wamwumva muri General Hospital yumvishe nk'inkuru mbi kuri pelagie ngo ni hati atake umutima byanjye ntibifate umutima ukabona umuntu araguye kuko ari we hazi ko umuhagarariye kigabo iyo ugiye kujya uzamubera umwana mwiza natwe ubwo tuzabyungukiramo tujye tukwirahira ati pelagie watu ni nyiranca ubundi ngiye mvuga nyiranca nibyo numva nihe rifatitse zizagira urugo rwiza mwana wa ikintu ngiye kubwira pelagie ni murumuna wanjye niyungwa mu ntege twarabanye mu bihe bibi mu byiza twanyuze muri byinshi hariyo n'ibyo ababyeyi bacu batazi
ariko nge nawe twabinyuzemo twafatanyaga tukuzuzanyaga ntago nabibabwira ngo mubyumve ariko yambereye murumuna wanje ambera mukuru wanje ambera inshuti igihe ntari nyifite ambera icyuzuzo igihe ntari mfite uwo kunyuzuza amen ikintu namubwira kuri uyu munsi ni ukuvuga ngo uvuye hano ugiye kugenda iyo uzagera n'andi mateka y'abantu ugiyemo n'ubundi buzima bw'abantu ugiyemo n'indi myitwarire y'abantu ugiyemo uzagira uko wifata uko wigenza ikindi kintu ni ukuvuga ngo iyo umuntu agiye gusezerana aramanika reka mvuge iryo mu kiriziya ariko ni ryo muri sevire menya ryibuka ariko reka mbere kuryo ku kiriziya iyo umuntu agiye gusezerana padira muha mikoro iyo uzi gusoma urisomera utazi gusoma urakuvugira uravuga ngo njyewe runaka nemeye ko wowe runaka umbere umugabo kandi ngusezeranije ko ntazaguhemukira mu mibereho yacu yose ari mu mahoro mu makuba waba muzima cyangwa urwaye ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugera gupfa amen iryo sezerano iyo turi kurivuga twabisomye cyangwa twabyumvanye abandi twumva byoroshye ariko iyo ugeze waba muzima cyangwa urwaye sho bundi mushobora kuba mugenda impanuka zarateye ari wowe ari we agakora impanuka akavunika amaguru akaba paralize ejo bundi mushobora kugenda akarwara indi ndwara itunguranye ibuka ko wasezeranye ngo waba muzima cyangwa urwaye tuzatandukanywa n'urupfu igihe cyose uzumva ushaka kubivamo ukuva muri iki kintu kikujyanye uzamenye ko nshobora kuba ngiye kuburupfu uzabyiyumvisha siko bimeze uzavuga ati komenye ngiye kuburupfu ntangiye kubona umuntu wamvanye iwacu mu by'ukuri reba aba bantu baje hano kugira ngo mbahurize hamwe byaramvunye usiceze kugira ngo baze bambaye gutya babe baberewe gutya habaye ikintu kidasanzwe kumvira no kumva ko bagomba kuguherekeza neza utubabarire utugirire impuhwe ntuzafushe igihe cyacu gusa twese twari dufite gukora overtime nari mfite kuryama siko ntaraye ndyamye n'ejo bundi nawe ukiye bwaho sinaryamye n'abandi bafashe urugendo batakaje umutungo wabo bateye igihe cyabo nuzajya ugera igihe shitani ntabwo ujya uburahihera ubundi shitani yanga ingo kandi yanga abakundana icyo ugomba ugenda ukizi ujya uvuga ngo mani iri imbere mareka muri inzara inyuma yanjye ariko na shitani nawe ari kugira ngo ari kwiruka ariko icyo uzavuga uzavuga ati ntuzanshyikira muri uru rugendo ntangiye ngiye kuba umugore kandi nzaba umugore ubereye urugo rwanjye amen ikindi ngiye kukubwira nuzajya ubona bigucanze umenye ko muzabana muri babiri muzajya gutandukana ari urupfu rubatandukanyije asigara ari wenyine ubukwe niburangira abantu twese tuzitahira wewe na wenyine mwe muzasigarana mugende mu nzu yanyu kuko muzabaho rimwe mukuzi twe tuzajya tubibona ku mafoto hano umuntu urukundo ruraryoshye ni rwogere buri wese azagupositinga urukundo ni rwogere nimuba mwambaye iyo ni rusagambe ariko uko mubanye ni mwe muri wowe muzabyimenyera cyo ngusabye rero urukundo n'amahoro uzabijyana iki ni ikintu nakongeraho aho kugira ngo umutware wawe azavuge nk'uko nabivuze cyangwa habe ibindi bintu witotombe wijugumbe hari umumama bigeze kutubwira we yari afite umugabo ukunda gutongana ukunda gutongana none haje nawe yatongana nawe agatongana bigeze aho agiye kugisha inama ku musaseridoti aramubwira ati umunsi umugabo wawe azaza atongana yarakayariye karungu uzafata amazi uyajundike numara kuyajundika ibizakurikiraho uzambwira uzabikore nka gatatu ubwa kane uzaza umbwire uko umupadiri yabwiye umugore yaragiye arabikora umugabo azaye pa umugore yamaze arayajundika amaze kuyajundika ntiyigeze amusubije ijambo na rimwe aramugaburira baragenda bajya kuryama bukeye bibuko bike byageze aho umugabo arihindura we wenyine bitewe na cya kintu kimwe igihe uzabona byagucanze wenda muri kutari guhuza nawe uzamere nk'ubu ikindi kintu
kuvugira mu marenga ni byiza ugomba kujyana akaririmbo uzajya uririmba wishimye unaririmba ubabaye igihe azajya azi ko yakubabaje azabimenye igihe azajya abayezi ko yagushimishije abimenye hari akaririmbo abantu bajya kuvuga ngo ifeto mutima urukundo ngo kandi ajya amenye ibinkwiriye ngo kandi niwe data niwe mama tuba tukaririmbye neza ariko ntabwo nkibuka niwe data kandi niwe mama umukobwa atangiye kuvuga ngo mana niwe se niwe nyina twarasezeranye kubana karamata icyo gihe nawe azigarura siko bimeze mwana wa mama uzarwubake neza bifurije byose amahoro urukundo abana yo tuzabona utundi twuzukuru dukobwa dukeneye inkwano amafaranga 15 natwe tukabibika imana izaguhe byose reka dukomeze kubakurikiye nyine ibyinshi bayivuze impanuro nubisha ari nyinshi cyane yumva yanyuze ntabwo twakumva dusubira mu magambo ikintu cya mbere nicyurije nyina cyane kuzabyara abahungu na kobwa ubwo ukazagira n'urugo rwiza ndetse n'uko uri imbere ukazagenda neza imana izabimufashemo kandi ufite imana nta kimunaniye abantu tugatekereza ibyo twishakiye ariko iyo ubabaye cyangwa se ufite n'ikibazo ugasenga imana irabigufasha ni ukuvuga rero muri urwo rugo ugiye kubaka kizajya kikubangamira abantu babana ntabwo babura ikintu kibahungabanya hagati yabo ariko ujye ubibwira imana izabigufashamo uzagire ubukwe bwiza imana izaguhisha murakoze navuga ni ukwifuriza nyiranca urugo ruhire akazabyara abahungu na koga kandi mu rugo agiyemo akazabigira n'imigisha aho nanjye nishijwe no kuba ndi hano muri Brad Shower ya nyiranca nyiranca ndagushimira ku ntambwe nziza ugezeho utweretse kurungana nangwa se kuri baruna wawe ni intambwe nziza cyane kandi ishimishije ni urugero rwiza utweretse nyiranca rero ni ukuri ni ibintu ushimishije kuba turi hano twaje mu birori byawe ikintu wenda nanjye navuga ku bintu bamaze kuvuga ni byinshi cyane njye nakubwira ngo wenda nka bakuru bacu cyangwa se nk'abantu bari hano mu bintu byinshi bavuzemo ikintu kijyanye no gusenga ni ikintu cyiza cyane kuko ibintu byose bigomba kuba hari ko iyo biri mu masengesho bigenda neza cyane ko wenda mu rugo rwawe wenda hari abantu bazaza bavuga ibintu bigiye bishakiye hazabeho kwihangana muri wowe usenge urugo rwawe rusagenda neza n'imana igufashijemo nakwifuriza ibyiza byose mu rugo rwawe tuzagukumbura kandi tuzajya tunagusura uzanyibwira mbese ubwo rero ni ukukuragiza imana byose bizagenda neza kubera byose birimo imana nta cyayinaniye uzajya urugo rwiza uzabyara n'umugikombe Yeah.
ndagukunda kandi nzagukumbura nzambabarira nimero yawe ntizave kuri rezo wagiye kuri Liliane ati Liliane mukuru wanjye wambaye hafi wambereye umugore mwiza ati kandi nzamugurira ikirenge ku cyawe nzagukunda kandi nzagukunda kandi mbyumve twagiye tugiye kuri Elina Yeah.
gufata keke yo kuvuga buri munsi mama kiryoha cyane ubanza agiye kwegera imbere yanjye kumi na confiance Yeah.
imbere yawe nta kindi cyabasimbuye kuri uyu munsi udasanzwe atari ukuguhimanura zo kuguherekeza muri uru rugendo rushutangiye. Dore wari umwana none ugiye kuba umubyeyi kandi burya mama bisaba gutwara. Peraje mwana wacu, dore uvuye mu mfura z'iwanyu ugiye mu mfura z'ahandi, ntuzatuwe umuco w'ubupfura. Izi mpanuro tuguhaye mwana wacu ntuzazite kure yawe. Tukubwiye tuti urugo rwiza mwana wacu ujya rwubakwa no gusenga. Ufite Imana mu rugo rwe abafite byose. Nyagasani Imana azarusobekesha imigozi y'urukundo, azarutanaga akoresheje imbabazi, azaba urubambo, azaba n'urubariro, ndetse azaba umwugariro uzitira ubuhemu. Mwana wa Data, uzubahe abusanze, wiyubahire umutware kuruta ibiriho byose. Uzubahe ndetse n'abazagusanga. Ariko se Peraje mwana wa Data, usize njyenyine ukaba ugiye, ya mirimo wajya kumfasha nzongera kwifashwa nande? Ubuse rwa rugendo twakoranaga mu mateka y'ubuzima nzongera kumfashwa nande? Ubuse nyoko ukubyara we azongera kwiyambaza nde? Basaza bawe se irungu bazarishyira? Ariko nta kundi igenda niko bigenda. Aba babyeyi mbona imbere yawe bari abari, kandi na nyoko sengera umukobwa. Mfite byinshi nakubwira, gusa mwana wacu iyo ugiye uzave ku murongo wa telefone kuko dufite iterambere. Ikindi mwana wacu uzagaruke kudusura tutarahogora. Yari uwawe ugukunda mukuru wawe Tuyisenge Philomena. Je suis un Sorry.
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu
Nzabasha kubaka